Mbahaye ikaze mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi, nizere ko mumeze neza aho muri hose. Nizere ko buri wese ahari ibintu bigenda neza mu buzima busanzwe, ndetse n'umubano wiwe n'inshuti ye cyangwa se n'uwo bashakanye, nizere ko ibintu byose birimo kugenda neza. Uyu munsi rero nabateguriye ikiganiro cyiza, abenshi baba bibaza ese bimeze bimeze bite. Abantu benshi ntago baba byiyumvisha, usanga babibaza ariko bakaba babura umuntu babibaza cyangwa uyu munsi rero nkuko nawe basezeranije ngenda njya mbagezaho ibintu byose mba mwifuza kumenya cyangwa se ibyo mwamwe tubashije byose ikintu cyose nakubonera igisubizo. Uyu munsi rero tugiye kuganira ku kintu ku buryo abatinganye bakora mu mibonano mpuzabitsina. Abenshi ntago baba babyumva cyangwa se ntago baba babishyikira neza, ariko uyu munsi nabazaniye uburyo ki abatinganye bakora mu mibonano mpuzabitsina. Iyo mvuze abatinganye ni abantu baba bahuje ibitsina, umukobwa uryamana n'undi mukobwa cyangwa se umuhungu uryamana n'undi muhungu, umugabo uryamana n'undi mugabo cyangwa se umugore uryamana n'undi mugabo. Aho rero ndagenda gusobanurira uburyo cy'imibonano yabo igenda bagenda bayikoramo. Ku muntu mushyashya rero usuye icano yacu bwa mbere, ndagushimiye cyane kuba wabitekereje kandi turagukunda cyane. Ndagusaba kugenda ukanze subscribe kugira ngo ibindi biganiro byose bizajya bikurikiraho byacu cyangwa se andi mafite yose azakurikiraho ajya kugeraho nta kibazo. Kandi ukande na share kugira ngo usangize ibyiza wabonye cyangwa se wifuza kugeza ku zindi nshuti zawe ahandi hari hose, ukore share. Kandi na comment nazo ziba zikenewe bitewe n'uko uba wumva ikiganiro cyangwa se ikindi kintu kindi wumva ushaka kutugezaho cy'igitekerezo cyangwa se ikibazo kindi uba wifuza kumenya, n'uwo kitaba kigenda na video tuba twakugejejeho nabyo biremewe cyane. Ku nshuti zacu rero abasanzwe badukurikirana turabashimiye cyane kandi turabakunda. Turabashishikariza kujya mukomeza mugaruka kandi mugaruka namwe, amakomenti yanyu ni ingenzi cyane. Tugumiza gushimira n'abantu baba batuhaye amakomenti yabo kuko biradufasha cyane, kandi namwe mukora amashare ku yandi ma social media kugira ngo ibintu bishobore kugenda neza. Ngiye kukaniriza rero ku bijyanye n'ubutinganye. Ubutinganye wena si urugero nko mu Rwanda, usanga ntabwo byabyemerwa neza, ariko hanze hari ibihugu bimwe na bimwe bigenda byemera abatinganyi kandi ugasanga biraba. No mu Rwanda uretse ko biba byihishe kuko ntabwo byari byemerwa, ariko abatinganyi babaho. Abantu benshi rero usanga bibaza ese ni gute abatinganyi bashobora kuba bakoramo imibonano mpuzabitsina, ni gute babigenza kandi mu by'ukuri bahuje ibitsina, ese bibigenda gute? Ugasanga benshi bafite ayo matiko. Uyu munsi rero nakuzaniye ikiganiro ndi kugusubiza kuri ibyo bintu kugira ngo ube wasobanukirwa ikibazo wari ufite cyose gikemuke. Ikintu cya mbere nakubwira ugomba kumenya ku bijyanye n'abatinganyi, nawe urabyumva, mu gihe n'abantu babiri bahuje ibitsina baba baryamanye, nta gutwara inda kubaho ndetse n'ibindi bintu. Gusa ikintu kindi babahuriyeho ibyishimo, umuntu abona amabona mpuzabitsina nabo barabibona kuko ni ibintu byose bibari mu mutwe. Nkuko nakubwiye rero imibonano mpuzabitsina burya ihera mu mutwe. So rero nawe aba yishizemo ko umuntu bari kumwe ariwe yishimiye, kandi ku buryo usanga hari n'abantu babikora ku buryo ataba yaryamana n'undi bafite igitsina bitandukanye. Uretse ko hari ababikora bo byose, ugasanga ni nk'umugabo afite umugore aryamana n'abagore kandi afite n'undi mugabo batingana. Ibyo nabyo birashoboka cyane, ariko harimo aba bantu baba babikunda cyane, bumva ko ari byo bintu byabo, bumva ko nta wundi muntu mu by'ukuri bashobora kuba bakorana imibonano mpuzabitsina ahubwo kiretse uwahuje igitsina. Abantu benshi rero babibaza ese ni gute babigenza kandi mu by'ukuri babahuje igitsina. Hari ukuntu kwinshi rero bagenda babigenza, niko ngiye kukubwira, kandi bakaryoherwa bakagira ku byishimo byabo. Ngiye kukubwira rero, ndakubwira mu bice bibiri, ndahera ku bagore cyangwa se abakobwa uburyo babikoramo imibonano mpuzabitsina yabo, noneho ndaza gusoreza ku bagabo. Ikintu cya mbere nakubwira ku bakobwa, ikintu bakora abatinganyi b'abagore bishimisha bakoresheje intoki. Urugero nka kwa kundi mumbabarire gato, ariko hari ukuntu babikora nka kwa kundi guca imyeyo. Abantu kera bacaga imyeyo, hari ukuntu hari posteri bafataga bavuga ngo umwe akurize undi imyeyo, wa wundi wayiciye bakaryama. Urabona abatinganyi bagiye gukora imibonano mpuzabitsina b'abagore bararyama, umwe yashize umutwe uri ku mutwe w'uburiri, undi uri basobekeranyije imitwe baryamye bitandukanye, noneho bakegeranya amaguru yabo ibitsina byabo bigakubanaho. Ibyo ngibyo nabyo rero byarakorwaga mu gihe byo kuvuga ngo umwe akurize undi imyeyo, n'abatinganyi rero babikora kandi babumva bibashimishije cyane, bagakubanaho ibitsina byabo. Kandi bo akenshi usanga hari igihe
babashimishwa n'ibice by'inyuma nka rugongo kuba umuntu yayikoraho nibyo bashimisha cyane kurushako wakinjiza imbere birabashimisha cyane kandi babumva biyumvanamo ikundi kunyuraho indi posteri bakora ni gihe umwe aba yicaye nundi akamwicaraho asubekeje amaguru ye yamwinjiyemo amaguru asa nayerekeye inyuma bakunze basomana amabere y'abakoranaho ndetse n'ibitsina nabyo birabashimisha cyane kandi bakora n'abandi makalesi nabyo biri mu bintu bazamura ubushyuhe cyane ikindi kintu nanone ni gihe indi posteri abatinganya abakobwa bakunze gukora cyangwa se babagore ni gihe umwe abaryamye unda muri hejuru noneho mujya muri hejuru akaba arimo kumukinisha amukinisha amukora amakalesi ndetse amushyiramo n'intoki ze nabyo abayumva bimushimishije cyane kandi ibyo ngibyo bavuga ko mu gihe babikora ndetse n'amavangingo menshi barayazana kandi barishima cyane kandi ibyo ngibyo biboroheza cyane uwo muntu ukorana n'ubahuje igitsina bavuga ko biba byoroshye cyane kuba we yazana amavangingo vuba kurusha wa wundi uri kubikorana n'umugabo kuko bo baba bumva bishimanye hagati yabo kandi nta kibazo indi posteri nayo nakubwira abatinganya b'abagore bakunze gukora niyo umwe abaryamye yazamuye amaguru n'undi nawe akamwinjiramo mu gihe umutwe bose ururimi buresa gakoza ururimi mu gitsina cya mugenzi we nabyo abatinganya babikunda cyane ntago ari benshi bakunze kubikora ariko nayo iri muri posteri imwe ibyohera abatinganya b'abagore igizo rero ndi kugenda nkubwira ni posteri abatinganya bakora mu mpuzo bitsina ndabizi ni benshi babibaza ese ni gute babigenda ko nta mugabo cyangwa se umugore baba barimo ko ari abagabo gusa cyangwa se ari abagore gusa bigenda gute barishima ikintu nakubwira rero ni uko bishima cyane mu gihe bakora mu mpuzo bitsina yabo kuko biba byahereye mu mutwe babumva biyumvanamo amakalesi n'abandi bose bakora nabo barayikora kandi abayumva ko muri icyo gikorwa uko bisa kose iyo nuzaganira n'abatinganyi n'ujya amahirwe yo guhura nabo hari uzakubwira ko ari umugabo ndakubwira ko ari umugore mu gikorwa cy'imibonano mpuzabitsina rero hari umwe uba wagitinga nk'umugabo hari n'undi uba wigira nk'umugore hari umwe uri gukora akazi kenshi nk'umugabo mbese ari nk'aho uyoboye igikorwa byose rero birashoboka kandi babikora neza cyane bakanaryoherwa ikindi kintu nanone nakomeza kukubwira ni uko burya mu bihugu bindi cyangwa se abandi batinganyi hari igihe bayumva mu by'ukuri izo ntoki zitamuhagije kuri we ariko bakifashisha ibiplastike bimeze nk'igitsina cy'abagabo bakabyifashisha kugira ngo abe yaryama n'umugabo ahubwo bakabyifashisha mu gihe ubwo bari gukora imibonano mpuzabitsina hagati yabo umwe akabikorera undi nabyo barabikora cyane nubwo atari benshi babikunda kuko akenshi iyo umuntu yifitemo bakubwira ko aba yifitemo bo baba babyumva ko barabatinganya uyumva ko igitsina cy'umugabo ntabyo aba akeneye mu by'ukuri nubwo ashobora kugikoresha mu mibonano mpuzabitsina n'undi mukobwa ariko ntago aba yakwemera kuvuga ngo agiye kuryamana n'umugabo kugira ngo agere ku ndunduro izo rero ni posteri abagore bakunda gukoresha cyangwa se abakobwa mu gihe bari kuryamana hagati yabo kandi ugasanga ageze ku ndunduro ndetse baranarangiza bakubwira ko barangiza cyane kandi bakazana amavangingo nk'ibisanzwe bakagira n'ibyishimo bimwe umugore uryamanye n'umugabo agira rero ahangaha usanga muri iki gikorwa babyishimira cyane nubwo atari benshi bakunde kubyatura ngo babivuge ariko harimo benshi baba babikora izi rero ni posteri bakoresha kugira ngo imibonano mpuzabitsina yabo ikorwe rero abatinganyi nk'uko mubyumva ntabwo bashobora kuba babona umwana keretse ibintu benshi bakunze gukoresha ni ukugenda bagafata umwana mu kigo cy'imfubyi bakamurera bakamugira iwabo mu gihugu kibyemera bakamwiyandikishaho cyangwa se nanone bakemeranywaho mu gihe ari abagore umwe muri bo akagenda akaryamana n'undi mugabo kugira ngo abe yazana umwana abe uwabo cyangwa se nanone mu gihe ari abagore umwe akagenda bakamutera intanga z'umugabo kugira ngo abe yabyara bakabyumvikanaho ubwabo ariko mu by'ukuri bo ubwabo nk'uko mubyumva ntabwo bashobora kuba bafata umwana wabo gusa icyo baba bashaka bo ni uko baba babona umwana mu gihe bariyemeje kubana baba babona umwana wumva ko umwe muri bo ahuje amaraso n'uwo mwana birabashimisha cyane kandi bakunze kuvuga ko ari abantu beza cyane ku bagabo rero uko bigenda kugira ngo babe babone umwana ni uko bemeranyaho ko umugabo umwe muri bo agenda akajya kuryamana n'undi mugore nyuma uwo mugore akazabahereza umwana cyangwa se akagenda akajyana amavangingo yiwe kwa muganga bakayashyira mu mashini bakayahuza n'undi mugore uwo yaba azi cyangwa se atazi
bitewe n'ibyo bumvikanye kugira ngo ubone umwana uhuje amaraso n'umwe muri bo ariko mu byukuri bo hagati yawe ubwabo nk'uko byumva rero ntago bashobora kuba bavuga ngo tubyaye umwana wacu ngiye kubwira rero uburyo ki postere nanone z'abagabo maze kubwira uko abagore babigenzanye no kubwira uko abagabo babigenze kubagabo ho rero biratandukanye kwa kuna kubwiye ngo abagore bakunze gukora itsina byo byikubanaho ndetse bahuza n'amabere banasomana cyane nibyo bibashimisha cyane ndetse bakora no kuri rugongo bakoresheje intoki zabo cyangwa se ururimi rero abagabo biratandukanye kuko abagabo bashimishwa burya n'imibonano bitsina yo mu kibuno ni handi uzasanga bavuga ati umutinganyo w'umugabo hari imitsi iba yarangitse mu kibuno ku buryo ashobora kubyimbirwa cyangwa se kwifata bikaba byamunanira mu gihe ashatse kwituma ku buryo ajya nko kuri toilette ugasanga ni ibintu adashoboye kwifata mu gihe adahise ajyayo ku kanya so rero bo bakunze gukorera posteri zo z'inyuma mu kibuno posteri ya mbere rero abagabo benshi bakunze gukoresha ni umwe abayicaye noneho undi akamwicaraho noneho ikibuno cy'umwe kikamanukira mu gitsina cy'undi icyo gihe uwo nguwo wicaye hejuru aba yashyize amaboko y'inyuma ariko amaguru yasobekenje asa n'ujya inyuma ya wa wundi kugira ngo atamuremerera cyane amaguru amaboko ye asa n'uyashyize inyuma agasa n'uzamukaho gake noneho akabikorera mu kibuno ahandi hantu nanone ibintu abagabo bakunze gukora ni igihe umwe abapfukamye nka ya posteri y'inyuma kwa kundi umugore apfukama umugabo akamujya inyuma akamurongorera inyuma noneho n'abagabo nabo barabikora noneho umugabo nawe abapfukamye n'undi amupfukamye inyuma igitsina cye akakinjizaho kandi ibyo ngibyo ngo birabaryohera cyane kuko mu gihe arimo icyo gikorwa mu gihe yamwinjizemo igitsina cye ashobora no kumusoma akamukora n'imakaresi mu mugongo nabyo birabashimisha cyane nanone indi posteri y'abagabo umwe araryama nk'uko nabibabwiye mu gihe cy'imibonano mpuzabitsina nubwo baba bahuje ibitsina hagati yabo ariko umwe muri bo aba yigize nk'aho ari umugore cyangwa se n'undi akaba umugabo ntabwo bishoboka ko bose rero baba bumva ko ari nk'abagabo nk'uko uzabona mu buzima busanzwe abatinganyi baba bameze ugasanga hari umutinganyi witwara mu buryo bw'abakobwa ariko ni umuhungu nk'uwisanzwe nko mu munsi ariko imico ye imwe n'imwe inyuma usanga akunda ibintu by'abakobwa rero niyo wa wundi ni wo mutinganyi nanone iyo ageze mu gihe cy'imibonano mpuzabitsina nanone usanga yitwara nk'umugore kuko niyo mico ye iba imurimo ikindi kintu nanone wamenya rero ku bagabo bakora imibonano mpuzabitsina bo bakunda mu kibuno nk'uko nabikubwiye akaba ariho umwinjiza igitsina cy'undi aha rero ni ukubyitondera cyane kuko hano ho hashobora no kwanduriramo sida ntabwo ari nko kwa wundi uzavuga ngo ntabwo bashobora kwanduzanya oya ahubwo iyo ubikoze urumva mu kibuno nta bubobere buba buhari ku buryo winjizamo akababara cyane so rero aho ngaho niyo hantu uzasanga umuntu ashobora no kwanduriramo sida kuko bashobora no gukomereka nta bubobere buba burimo noneho iyo winjizamo igitsina cyiwe cyane cyane iyo ari ubwa mbere akenshi bakunze gukomereka agenda abimenyera gake gake ariko hari igihe aba yahuye n'umugabo kamyita umugabo nubwo nawe aba ari umugabo mugenzi we ariko wawe utamugirira impuhwe hari uwo bahura akamukorera agake gake kuko azanye anabimenyera ariko hari n'uwo bahura agatamukorera imibonano mpuzabitsina nyine akinjizamo cyane so urumva rero ababara akana kenshi ahangaha banduriramo n'indwara mu bintu byo gukorera inyuma byo kunyiza igitsina cy'umugabo mu kibuno cyane n'abagore babikora none hari abagore usanga babikorana n'abagabo babo nabo ngabo nabo bashobora kwanduzanya kuko burya mu gitsina cy'umugore imbere niho hari ububobere so rero iyo umugabo wawe kuko hari abantu benshi usanga babikora hari abantu babikunda nk'ibice n'ubwo atari abantu benshi ariko ugasanga umugabo wawe hari igihe akubwiye ngo aguhindure posteri mu buryo bwo guhindura posteri ugasanga agukoreye inyuma nabyo iyo ngibyo mumenya ko bishobora kwanduza sida kuko mu kibuno nta bubobere buba burimo kandi mu gihe hashobora gucika ibisebe mwese mushobora kwanduzanya hagati yanyu mwige muri gukora imibonano mpuzabitsina indi posteri nakubwira rero abagabo nanone bakunze gukoresha niyo kwicara barebana nka yari nakubwiye ya mbere yari yo kwicara barebana mu gihe umwe aba ari hejuru y'undi ariko hari n'ukundi so nabo ibitsina byabo byegerana bakegerana atari uvuga ngo umwe yicaye hejuru y'undi ariko begeranye basukije amaguru nabyo bibabera byiza cyane bagasomana ndetse bagakora n'abandi makarese kandi nanone biba byiza cyane hari igihe umugabo umwe n'indi posite aryama yashyize amaguru hejuru
undi akamujya hagati y'amaguru amukinisha basomana kandi amukorakora no ku gitsina cye nabyo birabashimisha cyane abagabo nanone bakora ibi bintu rero nabo usanga bavuga ko babyishimira cyane kandi akumva arishimye cyane baranarangiza akarangiza bitewe na kalese uwo babwiye mukoreye kandi bitewe n'uko babyishyize mu mutwe ko umunsi ku byose ari mu mutwe ararangiza kandi akarangiza neza so rero bakabyishimira bose hagati yabo abo batinganye rero nuko bakora imibonano mpuzabitsina nubwo batabyara hagati yabo ntago baba bagwa ngo babyara ariko ni benshi babana kandi akumva ahagijwe no kuba afite umuntu akora imibonano mpuzabitsina bahuje igitsina akumva nta wundi yajya rero ndabashimiye kuba mwe mwankurikiranye ibintu babwiraga ni posteri abatinganye basubira kuba bakoresha mu gihe bari mu gikorwa cy'imibonano mpuzabitsina kandi bakaryoherwa cyane benshi rero bibazaga ese ni gute bashobora kuryoherwa mu by'ukuri kandi nta n'umwe uburi bushira igitsina mu gitsina cy'uwundi abakobwa rero akenshi usanga bakoresha intoki mu kugira ngo bashimishanye ndetse no gukorana ku mabere kandi ibitsina byabo bigakubanaho no gukorana kuri rugongo cyane abagabo nkuko nababwiye rero bo ni mu gitsina inyuma mu kibuno kwinjizamo igitsina undi akinjizamo igitsina so nibyo bibashimisha cyane kandi bavuga ko bose bageza ku ndundura abantu rero babyibazaga umuntu wibazaga yumva atabisobanukiwe akibaza ese babikora gute babigenza gute ni gutya babikora kandi niba bizaga niba bagiye ibyishimo nkubwiye ko nabo bagira ibyishimo nk'ibyo abandi bantu basanzwe bagiye mu mibonano mpuzabitsina isanzwe Bye bye, ndabakunda cyane na uta.